Ibintu bikomeje guhindura isura mu gihugu cya Ukraine ndetse no mu mijyi yayo ku mipaka, imipaka yose ifite aho ihuriye cyangwa se ihana urubibi n'igihugu cya Ukraine bikomeje guhindura isura. Abaturage bo muri iki gihugu, abasore ndetse n'abagabo bakomeje kwinjizwa mu gisirikare ku mbaraga. Umuyobozi uyobora Kyiv Vitali umunsi umwe nyuma y'uko perezida w'Uburusiya Vladimir Putin agabye ibitero bitatu muri Ukraine kuva mu majyaruguru, iburasirazuba no mu majyepfo, indege z'intambara zongeye kumisha ibisasu muri uyu mujyi. Abasirikare bagaragaza kwirwanaho, abagore n'abana barahunga. Perezida Vladimir Zelensky, umuyobozi w'igihugu cya Ukraine, yanditse ku rukuta rwe rwa Twitter yuko habaye imirwano nyine ikaze, abantu bakicwa ndetse ku mipaka ndetse no ku bigo bya gisirikare hakaza kubera imirwano. Hanyuma rero kubw'iyo mpamvu akaba yavuze yuko abasore ndetse n'abagabo bagifite akabaraga bashobora gufata intwaro ndetse nabo bakajya kurwanirira igihugu. Hanyuma perezida nyine Vladimir yavuze yuko inzego z'umuryango w'abibumbye zavuze ko abantu bagera kuri miliyoni 5, yes, miliyoni 5 bagerageje guhungira mu mahanga. Nk'uko ikinyamakuru Reuters cyanditse ko abayobozi ba Kyiv babushije kuva mu gihugu abagabo ndetse n'abasore bose bafite imbaraga zo kurwana, aho bangiwe guca ku mipaka nka Pologne, Romania, Hungary ndetse na Slovakia. Abemerewe kwambuka ni abagore, abana ndetse n'abagabo badafite agatege. Umunyamakuru wa Reuters uri ku mupaka wa Ukraine na Romania yavuze ko yiboneye neza uburyo abagore bari kurira cyane ubwo basezeraga abagabo babo ubundi bakambuka. Njyewe nitwa JC, uri kuri MTV Mwarimu TV, mo ndakwereka update zose ziri kubera nyine hano muri iki gihugu cya Ukraine, aho kiri mu kaga k'intambara iri hagati ya Ukraine ndetse n'Uburusiya, nyuma y'uko umuyobozi cyangwa se umuperezida w'igihugu cya Russia Vladimir Putin ahakanye neza yuko nta gahunda yo guhagarara afite. Ni mu gihe kandi Ukraine nayo ikomeje kunangira ndetse perezida Vladimir Zelensky akavuga yuko adafite gahunda yo kuba yasohoka igihugu cyangwa ngo ahunge igihugu. Mbese biraza kurangira gute? Iyi ntambara mu mateka irandikwa ite? Irasobanurwa ite? Tubiteze amaso. Njyewe nitwa JC, reka turebe uko biza kugenda.